Ikindi ni cy'umutoza Rick Aimayar, Olivier Ovambe, ababari mu basabye gutoza ikipe ya Rayon Sports. Aba batoza bose mu mikino ya CAF Champions League. Emery icyo bamaze kumvikanaho ni Rick Ritomo. Ariko umushahara kiracyari ikindi kindi. Rayon Sports iramuha igihumbi, Emery akabasaba icyatanu. Icyatanu gore yakimuhara. Ubwo ziba bigiye bikagenda bikajya gukubita hafi muri ebyiri, imwe ni abazamuye payroll umunyezamu noneho. Hanyuma ikindi mu bakinnyi ni umukinnyi Blaise ndetse na Clement nabo bakomeje kuvugwa. Urumva APR niba irimo ishaka Emery Bayisenge, ikaba irimo ishaka Aimable, ariko iravuga iti hari umwana wacu uko babyita witwa Clement ukiri na mutoya aturiya yaduciye mu biganza gute ko tubona z'umupira bongera kumutekereza. Ariko uyu ni umukinnyi wakinnye imyaka myinshi, wasinye imyaka myinshi muri Rayon Sports ava muri Marine. Ubwo nyine ba undi tanga amafaranga, undi ni Blaise Nishimwe, uyu muhungu wa Mateso. APR yamye ivuga ko ari uw'intare, ariko akimara no gusinya rwose. Ariko mutoza witwa Mateso ari nawe umuhagarariye avuze ati uyu mwana namuhaye intare ari mukuru, kereka ahubwo iyo bavuga ko ari uwa akademi yanjye. Ati naho ubundi namuhaye intare ari mukuru, amasezerano muri Marine yararangiye, agomba kujya muri Reyo, birangira agiye muri Reyo. Niba rero yarigaragaje APR ikavuga iti uyu muntu umenya yaba ari umukinnyi mwiza, izo dilo bongera kuzijyamo. Nyine ubwo urumva ni byabindi twavuga ati umukinnyi APR ngo yabonye ko ari mwiza, byanze bikunze ihita imugura. Hanyuma undi mu bandi bakinnyi bari imbere ubwo ni Muhajiri. Nibyo nabwira ko Rayon Sports muri iyi minsi ikora ibintu byayo mu ibanga rikomeye cyane. Muhajiri nawe urangije amasezerano muri AS Kigali. Urangije amasezerano muri AS Kigali. Nawe ubwo uri mu biganiro na Rayon Sports, ariko unafite dilo hanze y'u Rwanda. Ko aba bakinnyi n'uyu Yosef twavugaga ngo APR ngo iki, ubusanga bafite n'utudilo hanze baryamiye. Bafite abaje kazajya kumva umuntu ngo aragiye. Akaba arimo abagarira yose hano mu Rwanda, ariko nakubwira no muri kontaro bajya babishyira Amerika. Ngo igihe cyose azabonera ikipe yo hanze muzandekura bitagoranye. Muzandekura ngende bitagoranye. Kuko buriya no muri kontaro ya Jaber byarimo ko nta kipe yo mu Rwanda izamukura muri Rayon Sports mu gihe gifite amasezerano, ari nayo mpamvu nyine babinyujije muri Kenya. Ariko ibi byose biri gukorwa nta mutoza. Ariko ko niko tumenyereye mu Rwanda, ibisanzwe nta gishya kuva ku ikipe yatwaye igikombe kugeza ku yanyuma zero kredit. Urasanga abakinnyi barahari, gasanga bakinnyi barahari, wo gafata akazi ko gutangira kumenyerana nabo no kubatoza ibyo ushaka ko bazakina. Ahubwo njye nkibaza harya ubwo ngo ariko se niyo mugabo Claude baramuretse ehe Rayon Sports? Uyu nawe nabonye amakuru avuga yuko nabo ni bucece kongera amasezerano muri APR Football Club atarimo kubikozwa, ngo yifuza ko bashobora kuba bamwemerera umwanya uhagije wo gukina. N'umuryango we, umuryango waramubwiye ati uzakina ryari. Imyaka ibiri ngo imupfiriye ubusa rwose. Aravuga ati tinya aho APR bayabonye itike yo kuva mu matsinda, bagiye gukina na Gorilla match ya nyuma yo mu matsinda. Gorilla y'abana bari kuri level ya Claude, ntakine ntagikandagiremo. Kandi ntabwo wavuga wategereza ngo umuntu azavunika. Ko niba nta rotasi iri kuba, ntabwo wajye gutegereza ngo Mangwenda azavunika. Ikindi kandi ntabwo Mangwenda ashaje, n'umutoza ntiwamuhata gukora rotasiyo. Kandi n'umutoza ntiwamuhatira gukora rotasiyo. Ubwo wenda icyo yahoze yamye arebaho ni Mangwenda arabona wenda diru hanze agende cyangwa arabona indi ekipe. Urumva ibyo nabyo ntabwo uzi ngo bizaba ryari. Hari ikintu mbona ubundi umupira w'u Rwanda wagiye ku rwego utariho, ubashyira ku rwego rw'ubucuruzi ariko atari ubucuruzi. Na Ferwafa yagakwiye gufata icyemezo igaproteja
amategeko igashyira amategeko aproteja umupira muri rusange naho nibikomeza gutya ikipe kagigura abakinyi noneho bemeye 40 Urapeli zagura abakinyi 40 bose umwiza bose tujye tubona 40 bose bibiriye muri apeli muri byategeko kuko bazabujyana muri Champions League abandi bazasigara ari abahehe mu byukuri umupira ukuntu wubakitse hano mu Rwanda ikipe imwe niye nisa naho ibayeho nyine izindi ni mbaro ubukeye kuro bizagorana gutera imbere azirwanaho azirwanaho kubona no kugenda rimwe na rimwe ugasanga nk'ibyo byoroshye aragiye muri APR urumva yavuye muri AS Kigali ari kuri level yo gucharenginga mangwende muri national none bikagenda bikica n'ikipe y'ugusinzi niba Ferwafi bitana bibonye n'abatoza baba batabibonye niyo mugabo Claude yarari yahamagarwa wenda ngo aza charenginga mangwende mu kipe y'ugu Ferwafi se yabikora hehe urumva Oya ariko yabikoraho buryo free abikora yikize none se yabuza APR kugira erega APR ifite uburenganzira bwo kugira umukinnyi muri Nigeria bigeze gushyira hitegeko yo kuvuga ngo nta kipe yemerewe kurukirita ahubwo imisharo niyo mugomba guhataniramo iryo tegeko rijyaho ariko nyine bo bafite ibyo byo bazabyigaho na Olivier yavugaga ko ibintu bya financial fair play bagiye kubyiga naho ubundi gihe cyose bitariho bizakomeza bijye bituma APR nubundi kuko ari nyira amafaranga amategeko yose yashyirwaho nubundi APR ifite uburenganzira n'ubushobozi bwo gutunga umukinnyi wa mbere ukomeye n'uwa kabiri ukomeye ahubwo icyo wakwibaza wavuga uti umutoza we abamariye iki uwo mukinnyi umwana nka Prince yego aracyahamagarwa muri andi urarenganya umutoza arashaka resulta umukinnyi afite mwiza cyane kurushaho niwe byanze gukunza agomba guhora ashyiramo Obose Alonso na Chiriweri ntibakina mu. Ahubwo nibyo nakubwiraga dore impamvu byici kipe y'igugu ariko bo baba bafite birushanwa byinshi. Impamvu byici kipe y'igugu nakubwiraga. Niyo mugabo Claude avuye muri Kigali yacakaga gucara injinga mangwende mu kipe y'igugu. Yarari kuri level. Yagiye muri APR. Arajagiye muri APR. Najya muri APR mangwende akajya kina. Niyo mugabo Claude arajya munsi cyane noneho. Arajya tuzabura. Kuburyo tuzaburuhatana na mangwende. Ariko nanone bataka. Amakuru dufite rwose nuko niyo mugabo na APR nayo yarabimenye rega Lyon Sport ugiye kureba uburyo Padre yiyoboye mu biro rwose nongere mbisubiremo ni impeccable usubiza amaso inyuma umbwira igihe sezo yarangiye recruitment zo mu myaka ibiri zishize mishahara yose areri y'ukwezi mutakinye nta kirarane nta byose babibahaye ariko ni Lyon Sport idafite eto ngo nimvuga ngo idafite eto ndavugaho ikipe nka APR yageza iravuga nibyo ndi ikipe iyobowe na general unyungirije ni general team manager ni colonel ariko nkeneye udasinzira kubera APR kubera ibyo bya recruitment n'amanota ntabwo eto ashinzwe recruitment gusa buri ngiki cyo ubona ashinzwe ikindi kihe byose ni no kureba abakinnyi nyine no kureba imikino n'ese ibyo bya recruitment no kureba imikino ahubwo wenda wasanga hari ibindi ashinzwe bitari ibyo ngibyo naho recruitment ntabwo ni ibyo ngibyo recruitment no mu bakozi basanzwe umukozi ushaka kurekrita ntabwo ari ibintu biri mu murongo ugororotse gutya hazamo siyasa hazamo imwe na rimwe na mafia corruption ntabwo ari corruption ariko bona nabyo bijya bizamo mu buryo wenda utapfa gusobanura urendirekte cyane kuko nujya gushaka Gabriel Jesus uzanyura kuri nyina wanyuze kuri nyina yabyemeye ntabwo uzamubura kuko Man City yamubonye nujya kuganira na se wa Neymar ubwo Neymar uzaba umufite ntabwo se wa Neymar acungwa nkuko Neymar acungwa kuko wowe nuburi karayifu kajya kuganira na Neymar mwenyewe bizaba ari bibazo rimwe na rimwe agifite amasezerano ariko ise reka nkubwire icyo nuganira na se bizoro reka nkubwire ikibazo nakubwiye Ephraim nawe Peter mutari kumva niba APR ivuga iti twi ngewe maranye umurenga kuri kabiri imyaka ine amaze kugira consistency nkagira mangwende kuri gatatu imyaka ine cyangwa sirenga hanyuma nkaba AS Kigali kandi yo mugabo kanje Claude kazamutse umwaka umwe katangiye gufatisha APR ikabira karashye nkashyiraho rurangwa mosi ya performinga neza umwaka utaha na nyuma y'imyaka ibiri ikabira mujyanye ni ukuvuga ngo AS Kigali ngewe AS Kigali nzahora nzahagurika ngewe Lyon Sport nzahora nzahagurika hanyuma wa wundi ugira abakinnyi bafite consistency ngewe waguze n'abandi banje nta kintu nshinja n'abandi banje bakizamuka urumva
Nuni nuzahura ni kuwe gurugwa hejuru. Ekipe yose ufite uburenganzira bwo kugura umukinnyi ushaka muri ekipe. Berga ntago namububa ntago nababwiye kugura uburenganzira budahari. Icyo gihe ubu ngubora riga icyo gihe ekipe y'Uganda Espagne igende ivuge ngo ngo Alonso ngo yarapfuye. Icyo gihe Alonso yarahari na Emerson ahari bagurana ciriwe. Icyo gihe hasigara umuntu nyiri kurebera umupira w'amaguru muri rusange. Ni uvuga utariko ibi bintu ko bigenda gutya na gutya na gutya na gutya. None se uzaho. Ibi tudindiriza umupira. Noneho hari n'umukinnyi ukubwira ngo. None se nange reka nkubaze. Za Paris Saint-Germain na za Man City wagize ngo zibuze amafaranga yo kugura abandi bakinnyi no gukomeza kongeramo no gutagaguza no gutagaguza. None se bafite. Ariko amategeko ya UEFA araho agarukira. Hari ababwira ngo mugarukira. Ese uri kuvuga iki? Mugarukira. Ntabwo ndimo numva impungenge za. Uzana financial fair play mu Rwanda. Niba ari ukugura ari ukugira amafaranga menshi yo kugura. Niba ari ukugira umubenceri ntabwo ndimo mbyumva. Byose ndabihuza. Kugira umubenceri rero ntako za peri fite ahubwo abakinnyi bacu. Ariko je nigeze nyine nivuga ko abakinnyi n'abatoza. Umutoza ubusanga afite abakinnyi 11. Icyo ni kimwe. Hari umutoza udakunda cyangwa se utanazi. Rotasiyo. Hanyuma n'umukinnyi sikosa hanyuma n'umukinnyi ibyo sikosa ariko nawe jureba aho ugiye kujya niba ko kugishaka gukina aha niho rutanga tumwakira hano yageze haravuga ati njyewe nari umubenceri nkina nkina match imwe Mackenzie Rambo naravuga ati hindura ikipe kugira ngo bashe kuzakina ndahindura ajya muri Rayon Sport nibwo yahisaba nimero ya kabiri mu Mavubi kuri Mangwende misiyo za Mavubi niwe uhora azirye sibyo ariko nanone hakaba n'umukinnyi ukubwira ngo manize imana jumu hagati ngiye apere ufite discipline nta kibazo kandi baguha amafaranga kugiye bampaye menshi ibyo by'umupira wanyu ni mubijyane ngiye mfukuba ndi ngo uwo mubare munini w'abakinnyi mu Rwanda niwo dutunze bitewe n'iki bitewe nyine niyo kipe yabisetinze gutyo yabisetinze gute se kumukinnyi mwiza aho ari ho hose wavumbutse mu gakipe runaka agomba kuba ari hehe none se si ikipe nziza itunga abashinyi beza rero nakubwiye ko rero ibyo bintu nge sinabiyiba sinayibirenganyirije nabirenganyirije nyiri umupira nyiri kuri nyiri umuntu kuri nyiri institution ikurikirana umupira mu Rwanda ni hari Vasquez kuri umwanya wo kuri karindwi ni hari Hazard ni hari Rodrigo ni hari Vinicius na birebe hari Gareth Bale ugero rwiza Ronaldo ugero rwiza ni kuri Zidane management yabari abanyaburayi itandukanye ni yahangaha icyo nicyo kibaza aho kuzanye niyo mugabo icyambere niyo mugabo waruri kuri level yo hejuru wowe uzabe managing ute kugira ngo nawe akine kuzanye Juma uzabe managing ute icyambere bafite ama competition menshi abo banyaburayi muri kuvuga icyakabiri ibyabo bikorwa mu buryo bw'ubucuruzi ku buryo bashobora no kugira gutya bakaba bafite aho bamutransfer bakaba bafite aho yagenda gakina gatizwa aho yagenda akagira guta kagira gute ariko twebwe ibyo bintu ntabihari icyo nicyo kibazo nyine management financial fair play nibyo yaza ariko nawe nimba ufite ubwo bushobozi uraba managing gute uragura byuko uwo mukinnyi uguze uri kuri level yo gucharenginga Mangwende none se nawe azakina kagoma kuri level none se ubundi nangire kankubaze ubundi Adil ni waguze niyo mugabo Claude nacyo tukigarukeho yarahamusanze asanga Mangwende yarafatishije ariko se niyo mugabo APR ntiyari mukeneye ikindi APR yari mukeneye se ikindi nakubwiye ni bya bindi nibyo Rayon Sport yaramwifuje ariko ntabwo kugura umukinnyi ari ibintu ntabwo ari umurongo ugororotse Adashyira abakinnyi muri kondisiyo nzima nk'uwo niyo mugabo Claude niba babona garangije amasezerano wenda y'umwaka umwe cyangwa y'umwaka umwe n'igice bakabaye baranamuganirije kare muri iyo kipe muvuga agomba kugumamo cyangwa idashaka kumurekura akaba yaramaze kongera amasezerano nta atakije ahagurika ahubwo ariko cyariho ari ukukora ariko reyo byo ikibazo cya mbere ifite ni kuri gatatu sinkubeshye gikomeye hanyuma na pointe zikaza nyuma ariko ubwo nibindi nandi makipe aragifite icyo kibazo cyo kuri pointe cyo kuri gatatu nini cyo kuri gatatu size n'aragifite nifite mukonya na Christian none se kuki utari kuki iri kuvuga uri kuvuga ko yajya kugura mujyana na kibongo kuje kuki iri kuvuga ko yajya ariko baze mujyana na oya n'ubu numufana wa Rayon umubwiye ngo ninde nimero ya mbere ninde umusimburaho yakubwira ati nanjye ndasubira mu myitozo ngabanye inzoga hariya makina kuki tajya kugura se ishuri rega mujyanama yakinaga mu basaza kuki tajya kugura amayinota oya ariko yakinye muri mukura Victory Sport
Kinyo muri mukura Victory Sport na Heroes wa mu. Ikindi nicyo umutoza Rick Aimayar, Olivier Ovambe aba bari mu basabye gutoza ikipe ya Rayon Sport. Aba batoza bose ko numva bakemaho. Hanyuma hakavugwa na Moses Basena ndetse na Masudi Juma. Rick Aimayar w'umunyamahane. Umunyamahane w'umuhanga. Zaho yazabakubita cyangwa bamuhambirije. Uyuwe ikiba nuko. Akoze undi ntaheruka mu Rwanda baramuhambirije. Ubu hano byararangiye. Ubu ndakiza ataramenyerwa mu Rwanda. Twaravuze tuti bijyanye na karengane gakurira kugaragara mu mpira w'amaguru mu Rwanda dore ko n'icyo gihe bisa naho ibyabaye bamwe bavuga bati na karengane kagiriwe Rayon Sport icyo gihe. Nase n'ubwambere yari yibwe n'umusifuzi. Baravuze bati Aimayar wenda n'ubwambere wasanga ari burakari bwa murenzi ariko yageze no mu bindi bihugu yigaragaza nabi cyane ku buryo abantu bamunyujijemo ijisho ko nawe ashobora kuba afite ikibazo. Ovambe se yabaje ate kandi baramunenze hatarenze n'iminsi itatu atoje yarayinyuze biyo kipe. Abatoza babiri nge ndashyiraho question mark. Okay. Ngebyo bivugwa muri Rayon Sport.